Hello guys, mbanje kubasuhuza ni Jimmy 250 umuhungu wanyu mukunda cyane. Murabona yuko imbere ya kamera za Jimmy 250 hari umusore cyangwa umupapa simbizi mpamvu nyine mvuze gutyo araza kwivuga kuko nawe ari imbere yacu nk'umuntu mukuru nta mpamvu zo kugira ngo mbe nabasha kumuvuga wese. Hari nundi muri kureba imbere yacu ukeye usa neza umeze neza. Yafite udusoni twishi ntabwo nzi impamvu ariko ngira ngo musanzwe mumuzi ku izina rya Nyash. Ariko araza kwibwira by'umwihariko twahuje Nyash na Mr bagiye kwivuga. Reka dore kuri Mr nta mugore ujya wivuga hari umugabo cyangwa nta mukobwa ujya wivuga hari umusore. Siko bimeze buriya ra. Brother man tuguhaye karibu nikaze wibwira abadukurikiye kuri Jimmy 250 TV. Murakoze ngiye banyita Ken. Bati kuri social media nkoresha ngiye nitwa Oscar Empire. Oscar Empire. Yes. Yego. Jazina ra Empire. Oscar Empire. Empire ushaze gusobanura iki? Na kazana twashyizeho gusa nyene ko kuri social media. Kuri YouTube niko dukoresha urumva kuko nagari izina ry'umuntu ngo turisobanukire dushakira ibisobanuro turi kumwe na Nyash ako Jimmy nzagukubita murakeneye gukubitwa Nyash. Reka nawe tumusabe kubwira abadukurikiye ko birashoboka yuko ugiye kureba video yacu uyu munsi ari ubwa mbere agiye kuyireba. Murakoze cyane. Hi guys, nizere ko meze neza nkuko mubibona imbere zanyu ni Kim Nyash, the Nyash guys. Nagaro bwa mbere bumbonye muranzi ku mbuga nkoranyambaga zanjye TikTok ni Kim, Facebook Kim, YouTube ni Kim Nyash ariko mu busanzwe nitwa Janet cyangwa se Janet. Janet. Yeah. Janet. Okay, ndazira keza cyane. Thank you. Uyu munsi tugiye kuganira kuri topic y'aba diaspora. Brother man agira ati ngiye rwose mfite ikibazo ndi kwibaza kubera iki. Ngiye kubwo mwanya kukubaza ibibazo yifuza kukubaza nawe mubaza. Subizanye. Ngenda ajya mbunganira nk'umwunganizi cyangwa nk'umuhuzi, umuhosta. Okay. Mbaye karibu nikaze kuri kamera za Jimmy 250 mubohoke muganire kandi mwisanzure. Nyash umeze neza se? Sava. Amakurs. Ni fresh. Nanjye meze neza. Numvije ko Nyash ari Nyash. Ngako ibintu bikaze. Nishimiye gura nawe. Okay, urakoze. Mugo baraje. Izina rya Nyash warikuye muri make. Share kandi. Wabitekereje kwita Nyash. Urumva ko yaruko rurigaga bambwira ngo Kim na Nyash ugira Kim na Nyash ugira byarangiye nsitwerereye. Ubundi se Nyash. Ubundi ngiye Nyash mu byumva gutya bigenda. Ubundi hari umuntu wabuze mwamuzi ko Nyash yaje iyo terime ya Nyash ubundi yavuye. Ko cya ntayo narinze ntangiye kuyumva ubu. Ibase ko nanye ntayo narinze. Uretse ko nagiye kumva ngo Nyash ngo Nyash. Sorry. Numva ngo Nyash so na rero nanjye akayambira ngo na Nyash ufite nta Nyash ufite rangira nzitwerere ndavuga reka nzitwerere. Bavuga ko Monsters ngiye kubunganira. Nyash birumvikana ko ni ibintu byo hasi nyine. Aha. Ari umudamu mu gipangu arakutubwira ngo Nyash ni ibishingwe. Okay. Ese nawe mubona koko Nyash ari ibishingwe cyangwa mubana Nyash ari iki? Nyash ni ikira. Cye Nyash nayumvise ko nkuko bivuze ngo ni ibintu byo hasi. Ahubwo ni ibintu byo hasi se kuri cyane ni ibintu byo okay ngiye uko mbibona uko bacting abo Nyash uko mbibona abantu babyacting n'uburyo babifatamo ngiye mbona Nyash nyine ari ibintu nyine byo ari imiterere y'igitsina gore. Si umugore afite imiterere itangaje ukuntu mbona bavuga ko afite Nyash zirenze. So sinzi wenda ushobora kuba nawe ufite uko bitekereza cyangwa niko wabibonye niyo mpamvu nawe niko bizi. Okay. So Nyash nyine nawe ariko umva uzikeneye umva uzifuza. Ubwo izo ntavukanye nta zindi nkeneye. Cyangwa nawe ushaka kuzagura nka za zindi mbona n'abandi bose bagura. Mana aho kugira ngo urezira nakora siporo zikaza. Hari siporo. Example nayo buri cyo akora siporo Nyash zikaza. Nk'izo ndi gukora muri iyi minsi. Bagende kuri TikTok yanjye ziriho.
urabona zirimo ziraza biri kuza zirimo ziraza ndumva bikora umuti bajye kuri TikTok yanjye bagufollowinge bakorera umuti bagendeye kuri TikTok yanjye barebe siporo ndi gukora muri iyi minsi rwose zirakora umuti cyane iyo berekana samba kabisa bikora umuti ni fresh noye barabibona abantu mukeneye nyashe mu mugani kuri TikTok yewe kuri Kim mugiyeho kabisa arabakorera umuti bamfollowinge so Kim hari ikibazo ngewe muri minsi ngiye nsigaye nibaza cyane cyasigaye kintangaza muri kino mu gihugu cyacu sinzi n'ibindi bihugu ariko bimeze ariko mu gihugu cyacu ikintu cyitwa mu diaspora ku gitsina gore cyabaye ikindi sigaye mbona ngo umukobwa udakunda no mu diaspora ngo ntago babivamo bimeze bite ni impamvu iki umuntu bitera kugira ngo abakobwa bose bumve ko gukunda no mu diaspora ari bwo umehagaze neza ariko reka tuvugishe ukuri akenshi biterwa n'ari amafaranga yabo nyine urumva mu diaspora iyo yaje mu Rwanda azana n'amafaranga wenda akagurira abakobwa akabashopingira akabasohokana bigatuma bibagaragaza nk'abanyamafaranga rero akaba ariyo mpamvu bashidukira gukundana n'abo ba diaspora none se ko aba diaspora bose atari ko bagurira abantu urumva kandi no mu gihugu ubu nta bantu barimo nta batipa barimo bagurira abantu bakabaryoshya byatari ikindi kintu kiyongeraho ni uko ngo babonaga amaviza ngo bitabagoye birashobora kwenda ushobora kuba ari viza wenda bakurikira cyane ahubwo bigatuma bumva ko gukundana no mu diaspora biba byakorera kuba babona viza vuba vuba ngiye byantangaje cyane ariko wetse gato ariko unese kubera icyo abahungu ba diaspora badatereta abakobwa bo muri icyo gihugu bakaza mu Rwanda urumva niba abakobwa bo mu Rwanda muririra aba diaspora masite abahungu ba diaspora bumva kuza urumva kuko urumva bivuze ngo nitwe tubishetaho nicyo ushatse kuvuga mw'abakobwa mwe mutansebeje koko mwambabare mukiha agaciro mukibaha mukareka kwirirwa mwirukira aba diaspora dore nta nubwo banadushaka aba diaspora ntago barabashaka kubaza ntibabakurikira se barazi no so kubera ko murabaririra noneho no bakavuga ati ariko rero hari ahantu kuko ari twe kuko dukenewe ku isoko barabamanuka ko barabona ko mu bakeneye urumva ubwo rero mu diaspora impamvu nashobora kuza wenda kuko cyane aje n'imbuga nkoranyambaga byaroroshye abenshi bamenyana bataranahura ugasanga ni TikTok nk'iyo ngiye ukoreraho ni Facebook ibintu imbuga zabaye nyinshi bakunda guhuriraho ubwo rero ngiye mbona ikibitera wenda nuko aba diaspora nayo ituma badashaka abantu bo muri diaspora yabo wenda nabo cyane n'abantu babana muri diaspora imwe barya baba bapingana wenda yasanga bakora akazi kamwe urumva ugasanga umukobwa kaza akora n'umusore wenda aragakora cyo mukora gusora akora kari hasi yiwe byatuma nyine wenda abona ko atamwisanga moto akavuga ati ninde uriya mwana uri i Kigali azaza ampa respect azaza ameze abona ko ndi umuntu urenze urumva habamo no kutigirira icyizere kuko waba uri mu Rwanda waba utari mu Rwanda ahantu waba uriho aho ari hose ntabwo byakubuza guha respect umuntu uyikeneye apana atari ukuvuga ngo yimuhaye kubera ko ari mu diaspora none se wowe ku rwego ruhande wowe byumva gute je ntabwo nakundana no mu diaspora ntabakundana no mu diaspora reason why kubera ko ubusa mu diaspora ugenda umuntu ntazahamagara numva nkumbuye ngo ngende murebe umuntu ntazabwira ngo ndarwaye ngwino ndwaze ku bitaro umuntu ntazabwira ngo nkeneye wenda ko tujyana ahantu ngo nzamubone ngewe ntabwo so wagize mu diaspora kubona kuri ino video akifuza ko wenda mwakundana cyaka kwishimira akavuga ati agakenera ko wenda ati Kim nabonye ari umwana mwiza nabonye ari umukobwa usa neza namwishimiye tubihuje namushakira viza akaba yansanga nko muri Amerika cyangwa muri Canada urabitekerezaho iki njye ntabwo nigeze nifuza kuva mu gihugu cy'u Rwanda nishaka nzajya mu karere ka nyuma k'igihugu ariko numve ko ndi mu Rwanda cyakoze wenda kugenda hari ukujyayo ugatemberayo icyumweru kibuga ugaruka sava ariko kuvuga ngo uragenda mu gihe guturayo byo ntago so diaspora we ntago ari ibintu byawe muri makeya wumva keretse nyine aje ubwo akiyemeza guhita aba mu Rwanda akorera hanze
akorera muri Canada cyangwa akorera muri Amerika. ubwo nyine nabaye nkunda yakigomwa icyo kintu gikomeye, yakigomwa ako kazi kiwe akazagashakira. Ndetse hari abantu bashakishiriza mu Rwanda kandi bigakunda. Rero yaza agashakishiriza mu Rwanda, yagukunze byumvikana ko yagukunze no kwimuka. yaza mu Rwanda nyine agashakishiriza mu Rwanda, azajya mukumbura nkamubona, ashaka kumu iyo ni bwashiragira ati ngewe rwose iyo ni imyumvire yawe. cyane ko byo bane kure ngomba guhora ndi kumwe nawe igituza mu kindi acime mfite ikibazo imyaka ingahe rwose no sibyemeye. Ese kimukura iki wakunze u Rwanda cyane kandi abandi benshi bavuga ngo icyaduha tukava mu Rwanda? Reka mbwire, no kuba nicaye hano ubwabyo ni uko dufite amahoro, dufite amahoro, dufite umutekano, nta muntu urenganwa, nta muntu uniganwa ijambo, sibyo? Uba wisanzuye, habe sanga urabyuka ukajya hanze, ariko nkuko bivuga ngo amahanga arahanda. Uriko kubyuka n'injoro ryari ugiye hanze? Turi mu cyaro si dusohoka. Iyo turi mu cyaro turasohoka, tajya hano uko tuba turi i Kigali ubyuka ujya hano, ariko mu cyaro urasohoka rwose nta kibazo, ukajya kuri toilette ukanyura ukagaruka. Ariko njye yarandatinya nyine abanteye ubwoba, ubwabyo ni ukumva ko ngo nta muvandimwe mfite, nta nshuti mfite, ubu se ndwaye, ubu se ngiye kubyara, ubu se bigenze gute. Niyo mpamvu ntigeze nkunda mu mahanga. Aba ari umu diaspora yize umukundana, yize mudatinga nawe? Aya nago byigeze bikomera cyane, niyo mpamvu ndi kuvuga ngo oya. Bura nk'iyo umuntu mukundanye nk'ukwezi cyangwa amezi abiri, so muri make yawe wabitekereje bavuga ati ariko umu diaspora n'ubundi turukundana ntago bizavamo. Oya, ariko uzi gukumbura umuntu n'umubona udafite uburyo uri umubone. Yewe nikundira uduke. Ikibazo afite ibyo bintu byo kuvuga ngo video call se nitagukoraho ngo numve ko ari wowe. None se ubundi ikintu kigushimisha mu rukundo ni iki? Iyo uri mu rukundo, ikintu kigushimisha relationship kabisa ko bani ngende umva nishimye? Ni iki kigushimisha? Umuntu njyewe unyubaha, umuntu unyubaha aka nyine uri proud yanjye. Ukubaha meanings what? Ukubaha gute? Akaba ari proud yawe. Hari ahantu hari igihe ugendana n'umuntu akaba ari hirya nawe uri hano kandi ngo ubwo muri kumwe. Ngiye nshaka umuntu uri proud yanjye tukagendana. Twavuga yuko ni hahandi muba mwakundanye mubeshyanya ariko atakwishimiye cyangwa atagukunda. Kuko umuntu ukunda Okay, nje nandi mvuga yuko impamvu mbona ishobora gutuma umuntu agendana n'uwo bari kumwe, umwe agendera hariya ndakagendera hariya, nuko abamubeshya. Ikindi ntago abamukunda, kuko ntago umuntu mukundana utamwishisha wabara kugendana nawe ngo mvuri proud. Ese namwe ko mubibona cyangwa ntago ariko bimeze? Ariko hari igihe ashobora kuba mukunda cyangwa wenda bakiri mu rukundo rushyashya, wenda bataratangira kwiyumvanamo, urumva ntago biba nabwo ushobora kudahita wirukanka cyane ngo kubera ko ngo wenda ashyizeho metero imwe, cyangwa n'abantu b'intinyamaso. Hari abantu b'intinyamaso urumva yavuga ati kandi anamukunda bya hatari, ariko ari intinyamaso iri aho ngaho. So sinzi nyine kimwe ku ruhande rwe nyine niko byumva. Umuntu atari proud umuntu amusizemo gato yaravuga ati uranaga proud. Kamubyereje wanjye, niba uwo muhungu muri kumwe cyangwa uwo mukobwa muri kumwe atari proud yawe, niba mwagiye nko gushopinga kwana ari kugendera muri metero zingahe, uwo muntu ntago ari proud yawe, ntago ashaka kugaragara mu nshuti zawe, ntago ashaka abantu babona ko muri kumwe. Sibyo umuntu ukunda uwumva wanamufata akaboko. Ugomba kuba close nawe. Ugomba kumufasha akaboko muri kugenda. Ariko njyewe iyo nitegereje ndebye mbonizo nkundo zo kugenda mufatanya akaboko zitagezweho. Okay, ntago bigezweho ku bantu, ariko ntago nubwo twabwira abantu babikora ko ari bibi. Nabo nta kibi Kile biterwa n'ukuntu mwahisemo ibintu byanyu. Ntabwo bitewe n'uburyo mubikora, kandi nabo kugenda mwegeranye ntabwo bivuze gufatanya amaboko. Ushobora kwegera umwe ko muri kumwe, umuntu muri kumwe bigaragara. Muri kumwe bamuganira ari close yawe. So mugende yishimiye kukubona, narumva ngo nyashi ndazibonye. Bambwiye ko nari umu diaspora baretse gato. Bakubeshye ndo kubwira. Akaberetse bambwiye ko diaspora mugira amafaranga. Ubu none aha yemerera amafaranga. Mbere ko diaspora tabemera urumva jewe. Amafaranga sinayanze. Amafaranga naye. So mukunda amafaranga ba diaspora, ntabwo mukunda ba diaspora. Okay, kubwanjye. Nose ubungu. Nose
Kim amafaranga ba diaspora ntasa nk'andi mafaranga mu Rwanda. amadolari shere wanjye Amadolari se mu Rwanda se ntahari. Nituzo tukayavunjisha. wayakura wese mu Rwanda Turaza tukayavunjisha akajya mu Manyarwanda. ubwo nyine urayanyimye guys muramubona yanyimye amafaranga turabona nyuma ya kamera ntari. ariko nyine nishimiye kumubona nishimiye guhura nawe so Ciao. Urakoze nayo ndishimye narumva Nyashi nyine iyo Munyashi ariko nkumva ko ninje kureba kuri TikTok mbona Nyashi ntago ndi kumenya ibyo ari byo. Ndavuga ati nkamubana nkamubaza impamvu yabaye Munyashi ariko impamvu wayembwiye nayisobanukiwe no muri siporo cyane ngo ziraza muri no minsi buriya mu minsi kuri cyo turaza tubona ari hejuru cyane Nyashi ari hatari. byitege so guys ni ibyo ngibyo rero nishimiye guhura nawe umva byari byiza ni byiza n'ubutaha buriya wenda tuzongera tubonane byari turacyari kumwe oya ntago reka tureke kumwe n'umuceri turacyari kumwe ntago tambe n'umuceri none nzababwira guys nabikora na inbox akagira ikintu akora ngenda bakunda yazahita ubasharinga ubabwire kabisa ntaribyo ya okay reka mbashimire cyane mwakoze kuduha umwanya wanyu ntago byari byoroshye kugira ngo tubashe kubona brother wabibwiye hariya akabwira amazina ye ntago byari byoroshye kugira ngo tubone Kim Nyash nubwo Kim Nyash amaze kuba uwacu mugenda mubona mu biganiro bigiye bitandukanye ariko ntago byari byoroshye ko iyi gahunda ibasha kubahirizwa tubasha kubahuza reka tubibutse rero gukora subscribe like share ndetse na comments musure Kim Nyash kuri YouTube channel musure Oscar Empire ya murakoze mugire ibihe byiza turabakunda cyane bye